ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe mu mudugudu wa Kavumu ahavuga amakimbirane hagati y'uwitwa Uwizeyimana Simon Pierre ndetse n'umugore we Louise ubwo BTN TV yageraga muri uyu mudugudu wa Kavumu yasanze uyu Uwizeyimana Simon Pierre yigaragura hafi y'amashyiga ataka ngo umugore aramwishe uyu Simon Pierre agana na BTN TV yatubwiye ko ngo yari yiriwe mu rugo ashakisha icyo guha abana yewe ngo anatekereza icyo yahemba umugore wari umaze iminsi birabyaye intandaro yo gukubitwa n'umugore we yabaye kugurisha ibiro bitanu by'ibishyimbo ashaka kugura inyama ngo yondore umubyeyi wari umaze umunsi umwe avuye mu bitaro akomeza avuga ko ngo nyuma yo guhisha inyama yikojeje kuri botike agiye kugura ubugari maze ngaza kugurirwa agacupa n'umugabo wamubwiraga ko amusuye kuko yabyaye maze ngageze mu rugo ngo muhumura w'akagacupa umubera impamvu yo gukubitwa n'umugore we masaha n'umugoroba niriwe mu mirimo kubera nari mfite nyine umubyeyi uri hano mu rugo nuko nkomeza nshakira n'abana icyo barya hanyuma rero nza kuza kubona hano hari udushyimbo dukeya navuga nti udufaranga twari dufite twashiriye ku bitaro navuga nti batangaho nk'ibiro bitanu by'ibishyimbo ashaka ikintu namukirira mu gasombe nkareba ko namwondora nuko rero ndabitanga niho amakimbirane yaturutse maze kubitanga ndagenda mpaha izo nyama ndaza nyine ndateka nagiye kugura ubugari hano hirya kwa Jana umusaza twahuye arambwira ati ngwino ngo Felicite hanyuma rero angurira agacupa ndamubwira ntumva ndi kwihuta dore burije kandi abana bashobora kuryama batariye nibwo nakagotomeraga mbita ko nza mu rugo ubwo rero yumvishe impumuraho nibwo yatangiraga rero gutongana ngo azane ibibazo byinshi yankubise mbe kwa muganga ndazanya mu nzu ndaryama nta kindi ntabwo yongeye gutongana twararanye bisaba kubanza kugenda umuntu yigisha noneho nyine twazabona bikomeje tukongera twabona gufata iyindi myanzuro uyu mugabo wanje kugira ingingimira ndetse n'isoni zo kubwira BTN TV ko asanzwe kubitwa n'umugore we yaje gutabara avuga ko ngari we mugabo wa mbere ukubiswe muri aka gace kubitwa n'umugore we kandi ngo kubwe we ngababona ko yakoze ibyiza byinshi bityo ngatagakwiye guhembwa imonde n'umugore we amakimbirane yo ntabwo yabura mu bashakanye wenda bukeya aya ntabwo ari isoni burya hari igihe kibaho umuntu nyine akamerikaza agaruka ihagararaho hari igihe byabagaho nyine nta bandi bagore njya numva bakubita abagabo ni njyewe byabayeho kandi nta n'ikosa mba nakoze ku buryo nta n'icyamba nakoze ku buryo nahembwa inkoni ni agasuzuguro nyine ngo bizongera njye nzahita mbwira mu mudugudu nk'uko twavuganye n'ubu mubwira ikibazo cyanjye nyine abagabo b'abaturage ba Simon Pierre bagana na BTN TV baduhamije ko ngo uyu mugabo asanzwe akubitwa n'umugore we ndetse rimwe na rimwe ngagatukwa bikomeye bigatuma bifata ku munwa bisanzwe bibaho nuko bitageraga hano n'ubundi yego iyo tugahana umugore wa mugore we umugabo wawe waje utamushaka ko yanga ubundi se ngo buracyavutse ngo cyagize natwe tukumva biratubabanye nk'abagabo bagenzi be tukumva turababaye cyane yari afite n'agakoni ibanza ariko yamukubise ubwo ngubwo arahohoterwa ariko nta mugabo numva inaha wari wakubitwa bigeze hano nkanjye ntese nta bushobozi mfite bwo kuba natanya umuntu iyo dusanga agaramye hariya imbere y'iziko kandi yari amutekeye avuye kwa muganga byari kuba ari byo ntabwo byari kuba ari byo ariko buriya ahanini ngo icyo bapfuye ntabwo nabihagazeho ngo ni uko yasomye ku nzoga kandi yaravuye no kumuguranga ibintu byo kumuhemba nk'uko nguko umugore ukiri ku kiriri yakubiswe yari yakubiswe kuko ni nanjye wamuhagurukije aho yari ari arimo kwigaragura hasi sinzi ikintu yaramukubise hano mu mubiri hejuru hano abagore bagenzi ba Louise babwiye BTN TV ko iby'uyu mugore yakoze atari byo yewe ngo banahamya ko ngo atari ubwa mbere akubita umugabo ibyo bafata nko kubasebya byari bimeze nabi rwose uriya mugore ibintu akora ntabwo ari byiza nasanze akurura umugabo amujyana mu nzu umugabo namukurura amujyana hanze turasakuza cyane abantu barahurura bahuriye ngo nimukinge ngo umusohokere mu rugo yamukubise rwose si ubwa mbere si n'ubwa kabiri adusebya rimwe se cyangwa kabiri ni buri munsi rwose ibyo turabimenyereye muno mudugudu kubivuga nuko nzi yuko nta mugabo nta mugore ukubita umugore nzi ko umugore ari ukubita umugore none rero ni uko byagenze nyine ngo yari amukubise nuko abantu baramubabariraga ariko rwose pe ntabwo twe twari twabashe kuba biwarabiho ahubwo ubu nibwo bitaheruka ni igisebo uriya mugabo ngo mbona yitonze yagerekaga ntanese mu rugo ko umugore atamurega nigeze no kumuga niba wareze niba ubona akubagamiye aho kugira ngo amaze icara ukabona ko ari kare kare
byemeza aba baturanye b'uyu muryango babwiye BTN TV ko ngo basaba inzego z'ubuyobozi kuri icyo bakora ku bibazo nk'ibi ariko cyane cyane bagasaba inzego zibanze kujya zikemura amakimbirane hakirika yemwe na nabayobozi barabibona ntago birambaho yende gutwa mwene buri aburi ukubita umugabo uri umuntu w'umugore siko sase wabona umugabo kubita umugore ntago wabona umugore kubita umugabo ariko nge ntago bya nge byambabaje ntago ramba kubita wowe na umugabo ngira nta nubwo nshaka umva wasanga abaturanye nyine bagiye muri gereza kandi batazi uko byatangiye batazi nuko byagiye rwose pe murasaba inzego zibanze kugira ngo zibikurikirane hakiri kare ni gakinshiro uyu rwiza ushinjwa n'abaturanyi be guhohotera gukubita ndetse no guhoza umugabo wo ku nkeke yatubwiye ko ngo amakimbirane bagiranye aturutse ku bishyimbo umugabo yagurishije ariko ngo kuko umugabo we yari yasinze ngo umugore yaramubwiye ntiyamwumva ngo nyuma yaho umugabo washatse ko mukubita ndetse akamuciraho ingutiya ngo yaje gufata agakoni yirwanaho ngo maze ubwo yakubitaga umugabo warigaragura ibyo bavuga ko ngo byatewe n'agacupa akomeza avuga ko ngo yicuza ibyabaye ndetse agasemba abaza avuga ko atazongera gukubita umugabo kubirebana no gushinzwa n'abaturanyi ngo kuba yarasanzwe kubita umugabo we yabihakanye avuga ko ngari urwango bamugirira umugabo kubona ibishyimbo ari ntabyo ibishyimbo byihoreye kubigurisha ubu nagudutse umugongo ndi kuva ndavuga nyura hino ariko ibyo ngibyo byaje kugusa nk'aho birangira umugoro bamaze kugera n'ubundi sinzongeye kumusomya aragaruka ariko n'ubundi akagaruka ashakisha kuko yigaragura hasi ariko nta bindi bintu birenze uretse ko se kiba yarasabye umuntu uti icyo kintu kibeho ariko nanjye ubundi icuza none se ubu ngubu abantu barabeshya abantu bino barasebanye barabeshya ntabwo bakunda abantu bahandi ntabwo ujya umukubita ni ukubeshya ni kwa kundi mu rugo dushobora kuguca mu kanwa kuko we agira akamere ko kuba yajya ahavuga akigaragura ariko ntabwo ibyo bintu nawe ubwe ni mu mubazi ntabwo ababwira ngo ibi bintu nibwo bwa mbere bibaye ahubwo ngewe numvishe binteguye ntabwo ntabwo azasubira ibirane ntabwo azasubira umujinya ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu izi mbabazi zo ndi kuzisaba ahubwo inzara ahubwo azatinda gufungurwa mukubita ntabwo nakwigendera nkamanuka hakiri kare byibura tunarwaniye imbere y'ababyeyi bamenye ngo abana bacu bafite uburwayi reka turebe ikibazo bafite tutari ku musozi nk'uyu w'amahanga aho buri muntu wese avuga icyo ashangira ibyabaye ibyo nabonye uyu niwe wakubwira isoko ry'abantu ryarira aha hose hari huzuye nawe agashaka kumbwira nabi ntariko wakwitonze byibura ejo ukazagaruka umujinya wantarangiye tubyibura siko nakubwira mbese ni umujinya wawe wabigukoresheje afata numva ndi kuzuka ni umujinya ntabwo ari ibintu byari bindi utagize icyo asaba ubuyobozi avuga ko ngo kuba yakubiswa bifata nka kamera y'uwo bashakanye kandi ngo ntacyo yabikora gusa bagaye na BTN TV ku ruhande batubwiye ko ngari isoni afite zo kuba yarega avuga ko ngo akubitwa n'umugore kuko ibi bidasanzwe mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yagiye kuvuga n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyogwe atubwira ko iki kibazo batari bakizi ngo gusa aho bakimenye bagiye kugikurikirana mu maguru mashya iyo nkuru cyangwa ayo makuru y'uwo muntu uhohoterwa ntayo ndi kujya n'ubu ahubwo icyo ngiye nasaba ngo birasaba ko mpita mbaza mudugudu areba uko nzabageraho kugira ngo mfashe uwo muntu ko n'ubusanzwe umuntu uwo ari wese uhohoterwa tugerageza kumufasha kugira ngo ijyanye ryo hohoterwa rirangire kuko iyo ritinze gishobora kuvamo n'impfu bya hato na hato tureka tunagikurikirana cyane ahubwo ngo iyo bimaze n'igihe kikaba kitarakemutse ubu haba hari uburangare bwabaye ariko cyane ko ntanabwishimira ko maze igihe ntari mpari yego sinakwishyiraho ko ubwo burangare bwabayeho wenda ngo mwishyireho ariko ubwo abari bariho cyangwa abayobozi bari bahari ikigaragara cyo niba bari babizi ntabikore hirya no hino mu Rwanda hakunze kumvikana uburinganire n'ubwuzuzanye mu miryango ndetse si na kenshi humvikana abagore n'abagabo mu ngo barwana yewe gukubita umugore mu Rwanda ni kirazira ariko ibyabereye mu karere ka Muhanga ni igitangaza dore ko ngo uyu mugabo asanzwe akubitwa n'umugore we ku rwego rwo hejuru bivuga ko mu Rwanda ngo hari abagabo bakubitwa n'abagore babo ariko bakicecekera kuko ngo biteye isoni kujya kurega umugore ko yagukubise iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson mu mudugudu wa Kavumu mu karere ka Muhanga mama n'ukubise papa amukubise iki wambuze se ko bavugije nduru haza muru masanze kamere wenyine igira yamufotore ni ibiki we bazabakuramo n'umugabo we ese ni umugabo we ni umugabo we ni umugabo hari icyo adakora koko
Mudugudu namuhamagaye. Ubuze ubugari bwo namugira.